Genda gake utagwa. Daddy, wabaga nkubwiye. Oya, genda gakeya utagwa. Urumva amahoro kuko twabyanze. Njyewe ariko ntabwo njye urabona nasinze se kumbwira ibyo bintu ukaza. Ave, ave, ave. Ariko wowe ari amafaranga uriya mugore wamwatse amafaranga make, ntago nanyweye ngo nsinde kubera udufaranga wamwatse wa mudage we sembo uramugomesha. Uretse makuru. Make nawe mwanyumvira. Uretse manze mubwire. Uretse manze mubwire. Amafaranga namwatse n'ubundi nagombaga kumwaka. Uri kumva? Rero wanywaga nkubwira, uri kumva, urangije urengera. Gahunda ni hehe? Mu rugo. Ntabwo mpamya yuko twanayanywereye ngashira. Reka tugende mugeze mu rugo. 8000 yose yose watse uriya mugore, jewe reka nkubwire ukuri, sibyo? Wamwatse amafaranga make, wakagombye ku mwaka 17. Ariko 17 hari harimo ibigage byinshi n'urwagwa rwinshi. Ariko reka manze nkubaze. Uzi neza ko akazi tuba dukora ari ubutubuzi katemewe cyangwa ntabwo ubizi? Ibyo se Imana yo ntabwo. Uzi bakubajije amafaranga, watse umuntu amafaranga menshi bakayakubaza. Ese basubiza. Abandi bayambaza ninde wayambaza? Si inzoga se wazinyweye? Nazinyweye nyine. Ziwahaze? Sinaziguriye. Sawa. Tayari. Wazinguriye? Dutahe. Naziguriye. Gahunda no kukugeza he? Mu rugo. Wiriwe. Mwiriwe neza. Muzite se nyirane? Meze neza. Shana ahantu nari makumbuye maheruka. Amakuru se? Ni meza. Icara hariya. Nyirane, nukuri ko Imana urakoze. Nyirane. Karama. Uribuka hariya hantu inzu twajyaga tuhubaka bakatwirukankana tutarazigira? Rekera aho ngaho nawe, ibyo byari ubwana nyine. Nyirane, ngenda kwikundira buri muti wanjye utera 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 uza mu wawe. Uwanjye? Ntabwo njya numva umutima wawe mu wanjye rwose. Ako nyirane, hari ubwo uheruka kujya kuvoma? N'uyu munsi navuyeyo. Nise wazaritse ejo mu gitondo tukajyana kuvoma nkanagutwaza, urumva? Iyi nkanagutwaza, njye nzemera nzane na karindwi. Nzatwara abiri. Iyi nzatwara abiri. Urabyemeye? Sha ndagukunda pe. Wowe wankunda? Eh? Wowe wankunda? Nanjye nagukunda, uzi ukuntu nsigaye numva nkukunda. Igo ya ni ukuri kw'Imana nuranshimishije. Noneho wumva ukuntu ngiye kubigenza, sibyo? Njyewe ngiye gutaha, urumva? Umva nyine ukuntu ngiye kugenda, ngiye gutaha, urumva, kugira ngo ntabyibagirwa, njye nahita mfata amajerekani vuba vuba. Kandi nyine urakoze, urumva, ni ukuri ko Imana ikwakire mu bayo, sibyo? Rwose urakoze, Imana. Nyakire mu bayo. Imana iguhe umugisha, niko nari nshatse kuvuga. Sawa. Bye. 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 Cyane kwikundira. Mwaramutse, mwaramutse. Aramutse. Makuru bite se? Sawa. Amakuru se? Meza n'umabuja. Mwese ubu nta kazi mufite? Akazi k'iki se makuru? Nyine urabona nabuze aho nerekeza, nshatse nyine niyo wanama nase ubu nta n'amazi ukeneye ngo ujye kukuvomera ku mugezi. Mbese ubwo wabuze aho werekeza hano? Eee, nyine narinje kureba ko wenda hari akazi waba ufite ngo unyihere. Ubwo iyo ubuze aho ujya nibwo uza kundeba mbese. Mabuja, ariko rero none se n'ubundi ko nzi ko hano mu gitondo mukunda kuvomesha, mukunda gushyiraho abakozi bakajya kubavomera. Naho ubundi makomva nkubwire, mbaye nka wa wundi wavuze ngo ukoze hasi unyibutsa ibuye. Amafaranga yanjye wajyanye uje kuyanyishyura? Oh, okay mabuja, amafaranga yawe twajyanye ntabwo nje kuyaguha, ahubwo ni ukuvuga ngo ya mafaranga yawe n'ubundi azakora ibyo wayabahereye. Ese si banditse abana? Ahubwo ni ukuvuga ngo wa mugabo impamvu ataragaruka ngo akubwire, aba yagiye mu ngo nyinshi. Dore yagiye na hara ejo bundi, dore nabonye imodoka iparitse hariya hakurya mu Gatagara, urahabona hariya hakurya niho imodoka yari iparitse. Ubwo wasanga ariho naho yari ari, kuko uriya mugabo ni umukire cyane. Ariko ubundi uranzi cyangwa waranyibagiwe? Mabuja nyine, ndakuzi ko uri mu mabuja. Ushobora kuba waranyibagiwe, nkubwire ngo ariya mafaranga ushobora kuzayaza. Mabuja, ubundi mabuja, njye nzagukorera akazi kose, urumva? Nzajya nkuvomera, nzajya nkukoropera inzu, nindangiza nkurire n'ibiryo. Ngo niyakara, ubu se nabuze umuntu undira ibiryo? Se bakubwiye ko aha ngaha hari ibiryo byo? Erewe sha, reka nkubwire, ibyo bintu by'imitwe ufite kandi buramba ndimo ngenda nkubona gake gake. Icyumweru cya mbere cyarashize, cya kabiri kirashira, cya gatatu kirashize. Ako mabuja. Reka nkwihorere, ibizakubaho uzabibona. Mabuja, ariko buriya sibyo, nushaka nese ubwo nta kazi ndi bubone basi? Akazi nako ejo, uyu munsi tugiye kwirirwa dukoresha ayo bavomye, wenda n'ejo, ejo bundi. Ariko ikintu ugomba kuba uri kuzirikana nuko ariya mafaranga ushobora kuzayazira. Nayo nta kibazo, reka uriya ni umukire wundi wagafasha. Ahubwo reka nkubwire mabuja, ejo cyangwa ejo bundi akazi nikaboneka, kuko njyewe ntabwo najya mpora muri uru rugo rwanyu rw'abakire, wowe nikaboneka uzantumeho kadubiri azambwire, sibyo? Kuko we dukunda guhura iyo bamutumye ku muhanda. Nyasha, nyasha, nyasha! Reba amafaranga nabahaye, icyumweru cya mbere cyarashize, icya kabiri kirashize, icya gatatu ntabwo murazi. Cyangwa se kereka nkubwire ikintu kimwe, umenye ko ushaka kuzayazira. Genda usibe, ubwo ni uyu munsi n'ejo bundi, uri kumva? Uzagaruke ushaka kuzasanga wenda yashize, tukagukoresha. Mabuja, urakoze, bye. Nawe uriya mukire wo mwihorere, uriya mukire. Ahubwo mabuja urakoze, Imana ikwakire mu bayo, sibyo? Urakoze, nzaza mu kazi, sibyo mabuja? Ngo Imana inyakire mu bayo, utangiye kuntukira mu rugo rwanjye. Mabuja, ariko ntabwo Ngo ngututse. Imana inyakire mu bayo. Umva ukuntu nari nkubwiye, ntabwo ngututse, nari nkubwiye ngo Imana iguhe umugisha, ntabwo Ngaho genda. Yego mabuja. Nta n'isoni, ngo Imana inyakire mu Mabuja, bayo. ariko uri kubyigaho Nta nako nkiguhaye. Imana inyakire mu bayo, uranyumvira na? Ari amakuru. Nyine muraziranye se shishi nyine koko? Uri mu biki? Ese ubwo wowe na Semvura muraziranye? Ese si we chéri wanjye? Ari amakuru, ntabwo dore nguyu ka kana nakubwiraga. Ese ubwo muraziranye? Kagombaga kunsura cya gihe, n'uyu nguyu. Ese ntabwo bizo? Semvura uyu wambwiraga. Ahubwo se mwe muraziranye? Ntabwo se duturanye? Nimba se duturanye, turakundana. Mako. Chéri wanjye ni uyu nguyu. Niba muturanye munaziranye, turi inshuti, ariko byanga byo ntubizane. Murankatiye. Aya. Twigendera data. Azi iki ngiki. Umva se. Tukihorere. Turaza kuza gupanga amani kakagira. Ariko nawe nuko ubu se wabonaga. Mwagiye mureka kugira ubugome mwa. Hasi ubwo nyirane urongeye uragiye koko, turongeye tuba uragiye. Abaze mwana, mu mutipe bamuzi mwana. Nyirane, kandi ibyo bintu uzabyicuza, mwarebe nyine, reka nawe nige sha he. Iyo hene uyikuye hehe? Iyo hene uyikuye? Mbubwire wowe. Nyine iyo hene uyikuye? Shyira hasi kwanza, shyira hasi, shyira hasi, shyira hasi, shyira hasi, shyira hasi. Ariko urumva, ishyire hasi kwanza. Banza mva kintu. Icomoye mu rugo uri kumva? Ufite umukiriya wihuse se? Umukirane ako turayagabana. Wewe ubwire ufite umukiriya. Turayagabana. Urumva? Vuga gake. Nyine. Atagira umuntu utubona wakintu. Uba umukiriya arahari cyangwa ntawe uhari? Umukiriya ntabwo yabura wakintu. Okay, baraduhangahera sasa. Abone kuyangaye. Man. Vuga vuba vuba ariko man. Nyine tugenda tunamubaza aratubwira igiciro. Ubwo se njye nahita nyishyiraho njyewe n'injye uyikura. Arahari nyine. Fata ihene tugende. Ahubwo igiciro nakimwibwira. Fata ihene iyikorere tugende mwana. Igiciro nakimwibwira. Ikorere. Cungira. Nyine ikorere tugende. Iyikorere tugende. Twagiye tunyura aha ngaha niho heza. Akomaro hariya hirya imbere. Ugenda ucungira. Nyine reka ngende gucungira.